muvandimwe rero igihe isi izaguteza ntuzishyire hejuru y'abandi. Uramenye utazifata ngo wishyire mu bishori ishori bumve kutandukanye n'abandi, kuko ibyikwambitse uyu munsi ejo yabikwambura byambikundi. Birazwi neza ko twe tutazi igihe n'isaha, ntabwo tuzi niba bizaba ari mu gitondo cya kare ku manywa y'ihanga izuba rirashe cyangwa rirenze. Gusa icyo tuzi neza ni uko igihe kizagera tugapfa nkapfa nawe ugapfa. Bwa butunzi twari dufite ku isi y'amazu twubatse, bwa butaka twaguze bukora ku nyanja, ibyo byose dufite twari dutunze tutwirengagiza abashonje n'abari kwa muganga mu bitaro bababaye babikeneye kugira ngo tubafashe, byose tuzabisiga. Uru rupfu ruzaza rudusohore muri ayo mazu, n'ubundi ntabwo uzaba ugifite umwanya n'uburyo bwo gusohokana izo matora waguze. Ntazatapi wararagaho ukaseho, n'ubundi ntabwo uzazisohokana. Abawe n'ubundi bazaguherekeza mu buryo bwiza, bazagushyingura munsi y'ubutaka, uzajya ahantu hato cyane hafite metero ebyiri kuri imwe. Bazagusasira kandi bakorosa akaringiti gato cyane, n'umuntu wese uri hano ku isi wishyiraga hejuru ye azabasha kuba yagura. Ntabwo uzaba wumva ibikuvugwaho, abakuvuga neza n'abakuvuga nabi ntabwo uzabamenya, kuko n'ubundi isi izakwigisha. N'ubundi na mbere y'uko upfa izaba nzi kumanure hasi gato cyane gusubize hasi, babandi bagukomeraga amashyi uri hejuru nibo bazangira bagafata ku minwa, n'ubundi bakumirwa. Ntabwo ari uko bazaba bagufitiye impuhwe kusubiye hasi, ahubwo bazaba bakunyega bavuga ko mbere wishyiraga hejuru yabo kandi ukabusubiye hasi. Iyi si kuva imaze kugutiza, wowe wihangane niwishyire hejuru ahubwo uzafasha abababaye. Niba twese tuzi neza ko wari utunze ubushobozi bukomeye cyane, afite ubutunzi isi ikamugera mu keboke. Reka natwe dufate uyu mwanya tumwigireho byinshi, turebe uburyo iyi si dutiza ikongera ikatwaka. Ntabwo ushobora kumumenya uyu munsi, kuko yihuje yahuye n'igitaka asa nacyo.